Muraho neza abakunzi ba Tunza Siraha cyangwa se abakunzi b'ururimi rw'igiswahili rusobanuye mu Kinyarwanda. Ndabasuhuje mwese kandi mbahaye ikaze nanone ku byo tugiye kwiga uyu munsi. Wapenzi wasikilizaji wa Tunza Siraha, wale wapenzi ambao wanapenda lugha ya Kiswahili ambayo imetafsiriwa katika lugha ya Kinyarwanda, na wakaribisha katika mafunzo ya leo. Mbahaye ikaze mwebwe mwese rero abakunda gukurikirana iyi channel yitwa Tunza Siraha. Ni channel cyase n'umuyoboro unyuzwaho amasomo agiye atandukanye mu rurimi rw'igiswahili kagenda asobanurwa no mu Kinyarwanda. Ni mafunzo ambayo yanahusu watu wote ambao wanataka kujua lugha ya Kiswahili, wale watu ambao wanataka kufahamu mawasiliano katika lugha ya Kiswahili, ambao wanapenda kutumia lugha katika shughuli zao za kila siku, na wasalimia nyote pia na wakaribisha katika kipindi hiki. Ndabasuhuje rero kandi mbahaye ikaze muri uyu mwanya. Tugiye kubana nkuko tugabwe tubikora, turabana nanone mu rurimi rw'igiswahili. Mu rurimi rw'igiswahili ariko turajya tugenda dusobanura mu Kinyarwanda. Ubwo bivuze ngo abahawe ikaze na abantu bashaka kwiga ururimi rw'igiswahili ndetse n'ururimi rw'ikinyarwanda. Ambao wanakaribishwa ni wale ambao wanataka kujifunza lugha ya Kiswahili pamoja na lugha ya Kinyarwanda. Maana kwamba tutakuwa tutatafsiri Kiswahili katika Kinyarwanda na Kinyarwanda katika Kiswahili. Turaza kujya dusobanura Ikinyarwanda mu Giswahili ndetse n'Igiswahili mu Kinyarwanda. Birumvikana abantu baturuka mu gihugu cy'u Rwanda, baturuka hanze y'u Rwanda nko muri Tanzania, Kongo, Kenya, Uganda ndetse n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye. Abakomokamo bose, abahari bose bashaka kwiga ururimi rw'igiswahili ndetse n'ururimi rw'ikinyarwanda muhawe ikaze. Wale ambao tutakuwa pamoja sana sana ni wale ambao wako kwenye kiwango cha chini, wale ambao wanajifunza lugha ya Kiswahili kwa mara ya kwanza, lakini na wale ambao wana ujuzi fulani kuhusu lugha ya Kiswahili mnakaribishwa katika kipindi hiki. Uyu munsi rero turaza kurebera hamwe indamukanyo cyangwa se gusuhuzanya. Ni gute wasuhuza umuntu mu Giswahili, ni gute we yakwikiriza. Turajya tubireba mu Kinyarwanda no mu Giswahili. Nidusoza turaza kureba ese ni gute wasezeraho umuntu igihe mwari muri kumwe ugashaka ko mutandukana, wamusezeraho gute, we yakwikiriza gute. Kipindi hiki tutajadiliana ama tutaona jinsi ambavyo mtu anaweza kukusalimia, anaweza kukusalimia vipi, wewe utamujibu vipi, ni maamkizi na maagano kiujumla. Tutajadiliana kuhusu maamkizi na maagano. Unapomwamkia mtu anakujibu vipi, unapomuaga mtu fulani ambaye mlikuwa mnazungumza kwenye jambo fulani, yeye anakujibu vipi. Hivyo basi tutakuwa tunatafsiri katika Kiswahili, tutakuwa tunasema maamkizi ya Kinyarwanda na tuyatafsiri katika lugha ya Kiswahili, ama tuseme maamkizi katika lugha ya Kiswahili tuyatafsiri katika lugha ya Kinyarwanda. Muhawe ikaze rero. Turaza guhera kuri maamkizi, nidusoza turebe n'icyo twita maagano. Tutakuwa tunaangalia maamkizi kwanza, baadaye tutaangalia maagano. Reka duhere ku ndamukanyo. Turaza kureba indamukanyo zigera ku 8. Tutakuwa tunachunguza maamkizi takribani 8, nyingine tutachunguza baadaye. Indamukanyo ya mbere, indamukanyo itangizwa n'ijambo ngo habari. Ijambo habari rivuga amakuru. Habari, amakuru. Umuntu ashobora gusuhuza akoresheje ngo habari akarenzaho n'utundi tuntu tugera muri 4 cyangwa se tukarenga, ariko tugiye kureba ese bayikoresha gute habari, bayikiriza gute. Mbere na mbere, akambere umuntu ashobora kugusuhuza ngo habari za asubuhi. Ubwo akaba arakubajije ngo ese waramutse ute, cyangwa se amakuru y'igitondo, cyangwa se amakuru yaramutse. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi, waramutse ute cyangwa se amakuru yaramutse. Umuntu nanone ashobora kuza wundi akakubwira ngo habari za mchana.
ese amakuru y'umunsi mucana bari kumanywa, ubwo ni amakuru yo kumanywa nyine y'indamukanyo isuhuza umuntu kumanywa, ntago bari mu gitondo nta nubwo bari ku mugoroba, kumanywa mbese bisanzwe, cyane cyane nko guhera mu masaa sita z'amanywa gusubiza hejuru, ariko ntushyitse ku mugoroba cyane. Nibwo uvuga ngo habari za mchana, habari za mchana, ni ukumusuhuza iyo uri kumusuhuza kumanywa, habari za mchana. Nanone ndashobora kuza akavuga ati habari za jioni, habari za jioni. Iyo umuntu akubwiye ngo habari za jioni, abakubajije mu kinyarwanda ngo amakuru y'umugoroba. Iyi ndamukanyo yo ikunda gusuhuzwa cyaze gukoreshwa igihe cyo ku mugoroba, nibwo tuvuga ngo habari za jioni. Ku mugoroba cyane guhera nka saa 12 wenda, akaba ariko tuvuga gusubiza hejuru saa 12, saa moya, saa 2 gutyo. Ushaka gusuhuza umuntu uti habari za jioni, nabwo umubaje nyine amakuru y'umugoroba, habari za jioni. Noneho iyo ari nijoro cyane mu gicuku, ubwo turavuga mu gicuku cyane cyane guhera nka saa 6 z'ijoro gusubiza saa 8, saa 7 gutyo, uramubwira ngo habari za usiku, habari za usiku. Amakuru y'igicuku ubwo ni nk'igihe muhuye wenda ari nijoro mu gicuku cyane, uramusuhuza ngo habari za usiku. Izi ndamukanyo rero zose umuntu kugusubiza agusubiza bitandukanye. Iyo amakuru ye ari meza, yashaka kubwira ngo ni meza, yashaka kugusubiza ngo ni meza, urumva wamaje ngo amakuru ya mu gitondo cyangwa se waramutse, cyangwa se amakuru y'umunsi, cyangwa se amakuru y'ijoro, cyangwa se amakuru y'igicuku, yashaka kukubwira ngo ni meza, ashobora gukoresha inyikirizo imwe muri izi. Ashobora kuvuga ngo ni nzuri, ni nzuri, cyangwa se akavuga ngo ni njema, ni njema, cyangwa se akavuga ngo ni safi, ni safi. Utu tuntu ko ari dutatu adukoresha ari kukwikiriza mu gihe amakuru ye ari meza, ari nta kibazo afite. Noneho iyo amakuru atari meza, atameze neza, arakubwira ngo ni mbaya, ni mbaya. Indamukanyo rero itangizwa na habari za, iyo tukaba tuyivuye gusa, bishobora no kwiyongeraho utundi tuntu, ariko izo nizo zibanze. Hapa tulikuwa kwenye maamkizi ambayo inaanziwa na habari za, kuongeza vitu vingine, lakini tumeona na majibu yake. Kwa hivyo ningependa tugusie maamkizi ya pili. Dufate indamukanyo ya kabiri, aho umuntu ashobora kugusuhuza akakubaza ngo hujambo, hujambo. Umuntu yakubwiye ngo hujambo, abakubwiye ngo uraho, ni igihe uri umuntu umwe nyine, akakubwira ngo hujambo, uraho, hujambo, uraho. Iyo ushaka kumusubiza weho ngo ndaho, cyangwa se kumeze neza nyine yakoresheje hujambo, uravuga ngo si jambo, si jambo. Ubwo aragusuhuje ngo hujambo, nawe uhita umusubiza ngo si jambo. Uraho, ndaho, nicyo bishatse kuvuga. Maamkizi ya tatu cyangwa se indamukanyo ya gatatu, nayo ijya kumera nk'iyi tuvuyeho, ariko yo abari kugusuhuza, abari kubasuhuza muri abantu benshi. Ni wakati ambapo anawasalimia mkiwa watu wengi. Yo muri abantu benshi arababwira ngo hamujambo, hamujambo. Yaba babwiye ngo hamujambo muri benshi, ubwo babaje ngo muraho, namwe muhita mumusubiza muti hatujambo, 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 turaho, muraho, turaho, hamujambo, hatujambo. Indi ndamukanyo ya kane, umuntu ashobora kuza kugusuhuza nk'umuntu w'inshuti yawe, musanzwe muganira nyine mutebya. Yule ambaye ni rafiki yako wa karibu sana sana, ambaye mnazungumza kila siku, anaweza kukusalimia akasema salama. Y'indamukanyo umuntu ashobora gusuhuza akavuga ngo salama, ikunda gukoreshwa cyane n'urubyiruko cyangwa se n'abandi bantu nyine b'inshuti za hafi bakunda kuganira no gutebya. Akakubwira ngo salama, yakubwiye ngo salama ni nko kukubwira ngo amahoro cyangwa se umutekano. Ubundi salama bivuze umutekano.
yakubwiye rero ngo salama ni nko kukwifuriza umutekano nyine wuzuye amahoro. Kumusubiza we uramubwira ngo salimini, salimini. Aragusuhuje ngo salama, we uhita umusubiza ngo salimini, niko uhita umwikiriza. Indamukanyo ya gatanu ni indamukanyo nayo y'abantu bari mu kigero kimwe bangana batebya, cyane cyane n'urubyiruko, wale ambao wako katika rika moja, hasa vijana wanaweza kusalimiana wakasema vipi, vipi. Umuntu yakubwiye ngo vipi, abakubaje ngo bite, vipi, bite. Kumusubiza rero uramusubiza ukamubwira ngo ni vizuri, ni vizuri, cyangwa se ukamubwira ngo ni vyema, ni vyema. Aho ni igihe nyine ari byiza. Ukarakubwiye ngo vipi, bite, nawe ukamusubiza ngo ni vizuri, ni byiza, cyangwa se ni vyema, cyangwa se ni safi. Aho ni igihe aba ari byiza. Hari igihe rero aba atari byiza, yakubwira ngo vipi, ugahita umubwira ngo vibaya, bite, ni bibi. Iyo umubwiye ngo vibaya umubwiye ngo ni bibi. Vipi, vibaya, bite, ni bibi. Maamkizi nyingine ambayo inafuata ni maamkizi ya 6 ambayo inasema umeyamukaje, umeyamukaje. Iyi ndamukanyo yo yisuhuza umuntu yari mu gitondo ushaka kumubaza ngo waramutse ute. Umeyamukaje, umeyamukaje, waramutse ute. Iyo agiye kugusubiza we aragusubiza ngo vyema, cyangwa se safi, cyangwa se vizuri. Ubwo ni igihe yaramutse neza. Uramubwiye ngo umeyamukaje, bagahita kuvuga ngo vizuri cyangwa se vyema cyangwa se safi. Ariko yataramutse neza, amakuru yatari meza, arakubwira ngo vibaya, umeyamukaje vibaya, bagahita yivugira ngo vibaya. Ubwo abakubwiye ko ataramutse neza. Ushobora gukomereza ukamubaza impamvu nyine yumenye yuzi n'ibindi biganiro tuzagenda tubona. Cyangwa se yari nko kumanywa atari mu gitondo, kuko iyi umeyamukaje ni waramutse ute ubwo yari nko kumanywa bisanzwe, ashaka kukubaza ngo wiriwe ute. Ashaka kuvuga ngo umeshindaje, umeshindaje, wiriwe ute, umeshindaje. Nabwo igisubiza bari kimwe muri bya bindi, ni vizuri, vyema, safi, igihe ari byiza, wiriwe neza. Yaba wiriwe nabi ukavuga uti vibaya. Indamukanyo ya 7 ni uharigani, uharigani. Iyi nayo yisuhuza iyo ari umuntu umwe, nibwo umaza ngo uharigani. Waba uri gusuhuza abantu benshi ukababwira ngo muharigani, muharigani. Iyi uharigani ivuze ngo umeze ute, uharigani umeze ute, muharigani mumeze mute, muharigani mumeze mute. Igisubizo nacyo rero ni vyema, cyangwa se safi, cyangwa se vizuri, ni igihe mumeze neza. Mwamutameze neza rero mukavuga muti vibaya, cyangwa se nimba ari umwe ari we yabajije gusa uharigani umeze ute, ugahita umubwira uti vibaya. Ubwo umubwiye ngo meze nabi. Indamukanyo ya nyuma tugiye gusorezaho uyu munsi ni indamukanyo ukoresha uri gusuhuza umuntu ukuruta, umuntu wubashye, cyangwa se umuyobozi, cyangwa se umubyeyi wawe. N'abantu batatu. Icyambere ni umuntu ukuruta, cyangwa se umuntu uhaye icyubahiro, cyangwa se umuyobozi, cyangwa se umubyeyi wawe. Iyo uri kumusuhuza uravuga uti shikamo, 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 shikamo. Nawe kugusubiza ahita gusubiza ngo marahaba, marahaba, shikamo, marahaba. Uramusubiza ngo shikamo, wakakubwira ngo marahaba. Iyo umubwiye ngo shikamo ni nko kumubwira ngo nciye bugufi imbere yanyu. Yakubwira ngo marahaba ni nko kukubwira ati gakeya cyane. Ubwo uvuze shikamo ni nko kumubwira ngo ndi munsi y'ibirenge byanyu, wenda reka bari ko dutranslatinga nubwo bigoye. We yagusubiza akakubwira ngo ho gakeya. Wapenzi wasikilizaji wa Tunza Silaha, hizo ndizo maamkizo ambazo nilikuwa nimeandaa kuwafundisha leo.
Ukizingatia hizo maamukizi zote utakuwa umefika kwenye kiwango fulani katika mazungumzo ya lugha ya Kiswahili, hasa katika maamukizi. Izo zose nuzimenya, umuntu wese uzagusuhuza mu rurimi rw'igiswahili uzamwikiriza kandi uzamenya uko akubajije. Reka turebe maagano. Maagano ni ugusezeranaho, kuagana, gusezerana. Maagano, gusezeranaho. Umuntu mwarimo muganira ushaka kumusezeraho. Wenda igihe mwarimo muganira ku mugoroba mugatandukana, ushaka kumusezeraho urabumubwira uti rara salama. Rara salama, cyangwa se ukamubwira uti rara fofofo. Rara fofofo. Rara salama cyangwa se rara fofofo. Aho ngaho ubumubwiye ngo urare neza. Urare neza. Nawe ahita gusubiza ngo na wewe pia. Na wewe pia. Ubwo bakubwiye ngo nawe nyine urare neza. Na wewe pia nawe urare neza. Cyangwa se ahubwo ngo asante. Akaba arakubwiye ngo urakoze. Ubundi buryo bwa kabiri umuntu ashobora kugusezera, ashobora kukubwira ngo tuonane tena. Tuonane tena ni nko kuvuga ngo tuzongere tubonane. Ushaka kumusubiza ukamubwira uti asante, urakoze. Ukundi gusezeranaho, ushaka gusezeraho umuntu ukamubwira uti kwaheri. Kwaheri. Iyo umubwiye ngo kwaheri ni nko kumwifuriza ibyiza. Ni nko kuvuga ngo uhirwe. Kwaheri, uhirwe. Kugusubiza we ahita akubwira ngo yakuonana. Yakubwiye ngo kwahera wakwifurije ibyiza nyine no guhirwa. Wamubwira ngo yakuonana, ubwo umubwiye nyine ngo twongeye tubonanye nyine tuzaba duhiriwe n'urugero, reka dutranslatinge gutyo. Ashobora no kugusezeraho wenda ari ku mugoroba akubwira ngo jioni njema. Jioni njema. Ahanga ni ukubwira ngo ijoro ryiza. Jioni njema. Abakwifurije iki? Ijoro ryiza. Jioni njema. Ijoro ryiza. Kumwikiriza uhita umusubiza uti na wewe pia. Na wewe pia. Ni nko kuvuga ngo nawe. Umubwiye ngo nawe ugira ijoro ryiza. Jioni njema na wewe pia. Cyangwa se ukamubwira uti asante, urakoze. Ubwo umubwiye ngo urakoze. Asante. Cyangwa se asante sana, urakoze cyane. Iya nyuma tugiye gusorezaho uyu munsi ariyo ya gatanu ni siku njema. Umuntu ashobora kuvuga ngo siku njema. Abakubwiye ngo umunsi mwiza. Siku njema, umunsi mwiza. Siku njema, umunsi mwiza. Kuko siku ni umunsi. Siku njema, umunsi mwiza. Wajya kumusubiza ukamubwira uti na wewe pia. Na wewe pia. Ni nko kumubwira ngo nawe. Nawe ugira umunsi mwiza. Cyangwa se ukamubwira uti asante sana, urakoze cyane. Bibaye no mu gicuku yakubwira ngo usiku mwema. Usiku. Usiku mwema. Abakubwiye ngo ugira igicuku cyiza. Nabwo ushaka kumubwira uti na wewe pia cyangwa se asante. Nawe ugira igicuku cyiza cyangwa se uti urakoze, asante. Wapenzi wangu, rafiki zangu, ndugu zangu, hayo ndiyo masomo ya leo ambayo tulikuwa tumeandaa. Niyo masomo twateguye uko wasuhuza umuntu, uko wamusezeraho. Nibyo turangije kubona. Maamukizi na maagano. Maamukizi na maagano. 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 Gusezerana. Kuaga. Maagano. Cyangwa se maagano ku muntu uzi Igiswahili neza. Turabifatanya maagano. Maamukizi indamukanyo. Maagano. Gusezeranaho. Ibyo nibyo twizeho uyu munsi. Ubutaha tuzareba utambulisho cyangwa se kujitambulisha. Tuzareba uko umuntu yakwivuga uri kuganira n'umuntu akakubaza witwa nde, uturuka he, ibintu nk'ibyo. Kwa hivyo ningependa ushirikishe wenzako, utume kwa wale ambao wanataka kujifunza lugha ya Kiswahili, Wanyarwanda wa Kenya, wale ambao wanatoka Tanzania, Uganda na nchi nyingine. Nabo uboherereze babashe kwiga Igiswahili cyangwa se Ikinyarwanda kugira ngo tuzajye tuganira twese dufite uburyo kitwumvikana. Kwa hivyo yalikuwa masomo mema kwa wale ambao hasa wanaanza kujifunza lugha ya Kiswahili. Wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaweza kushirikishwa, wakasoma, wakafuata, na watanufaika pia vizuri sana. Kwa hivyo ningependa niwaache nikaambia
Mungu awalinde, Mungu awatunze, na watakia mema yote kutoka kwa Mungu hasa